Nongeye kubaha ikaze bakunzi b'Urutonde TV, ibyishimo n'umunezero biba ibyo bibaranga. Uyu munsi munyemerere tuvuge ku mpano idasanzwe ku bana bafite impano idasanzwe. Ngira ngo kuri ubu ngubu uramutse uvuze impano yo kuririmba biragoye ko wayitandukanya n'abana babiri, Vestine na Dorcas. N'abana baririmba nk'ijwi rinyuza abantu benshi, ukumva ko baririmba indirimbo yabo, ukumva ko inyuze umutima, inyuze amatwi y'abantu benshi. Vestine na Dorcas ni abana bavuka mu karere ka Musanze. Vestine na Dorcas ni abana bavukana. Vestine afite imyaka 17 naho Dorcas afite imyaka 15. Aba bana bose baracyari mu mashuri. Umwe ari we Vestine ari we mukuru, yiga mu mwaka wa 3, naho Dorcas yiga mu mwaka wa 2. N'abana bafite impano idasanzwe yo kuririmba, abantu benshi bagenda bishimira cyane. Byatangiye abantu benshi bajya kubamenya cyane ubwo basohoraga indirimbo yabo ya mbere bise Nahawe Ijambo, indirimbo abantu benshi bakunze cyane, dore ko iyi ndirimbo yaciye agahigo ko kuzuza miliyoni y'aba-viewers ku bahanzi bakizamuka. Yari indirimbo iciye agahigo ikuyeho ya Nsengiyumva François Igisupusupu, indirimbo ye Maria Jeanne nayo yaje kuzuza miliyoni y'aba-viewers. Indirimbo ya Vestine na Dorcas nayo yaje guca ako gahigo. Kuri ubu ngubu aba bana bakaba basohoye indirimbo Adonai, akaba ari indirimbo ya 3. Kuri ubu ngubu bakaba bafite indirimbo 3. Indirimbo ya mbere ni Nahawe Ijambo nk'uko twabyumvise, indirimbo ya 2 bakaba bayita Papa, indirimbo ya 3 akaba ariyo bise Adonai. Aba bana ni abantu bakomeje kugenda bakundwa n'abantu benshi cyane, harimo nka ambasaderi wa Australia mu bihugu bya Afurika y'Iburasirazuba, akaba ari ambasaderi witwa Luke Williams. Akaba yarishimiye impano y'abana b'Abanyarwanda bafite impano isanzwe mu kugeza ku bantu ubutumwa bwiza. Aba bana bamaze gusohora indirimbo Papa, indirimbo yagiye nayo ikomeza kwishimirwa n'abantu benshi. Abantu benshi bagenda bayishimira cyane bitewe n'uburyo yanditsemo ndetse n'uburyo iririmbwemo. N'abana bakomeje kugenda bigarura imitima y'abantu benshi. Niba utarabumva uzabumva, ndetse niba utarabumva uzumva umwana wawe abaririmba, cyangwa se inshuti yawe iririmba indirimbo yawe. Kuri ubu ngubu rero basize indirimbo hanze Adonai. Adonai ni indirimbo ikomeje gukundwa n'abantu benshi cyane, indirimbo inyuza amatwi, nayo abantu benshi bagiye bakomeje kuyikunda cyane. N'abana bakomeje kugenda bakundwa n'abantu benshi batandukanye, nk'aba diaspora bakomeje kugenda bagaragaza urukundo bakunda aba bana, dore ko bifuza kugira n'icyo babakorera. Ariko abantu benshi bakunda aba bana bagenda bavuga ati icyama bakazahora mu gakiza ntibakavemo. Ndetse nanjye reka mvuge ngo icyama bakazahora mu gakiza ntibakavemo, bazakomeze bahore batugeza ubutumwa bwiza, ijambo cy'Imana. Mwibutse gukora subscribe ku Rutonde TV, kuko nta handi wasanga amakuru nk'aya ngaya uretse ku Rutonde TV.